heza ni uguhitamo kwacu. Ikaze kuri Better Life Show, murakoze kuba mwongeye kandi kudukurikira. Turabakiriye kandi uyu munsi dufite abatumirwa beza, ndetse dufite na topic nziza uyu munsi turi buvuganeho n'amahame y'uburenganzira bw'umwana. Uyu munsi dufite abashitsi, dufite abatumirwa beza, reka tubakire bongere kandi batwibwire. Murakoze, murakaza neza. Murakoze. Amazina yanjye ni Nteziryayo Jean Pierre, nkaba mu kazi gasanzwe ndi umuyobozi w'ikigo cya HVP Gatagara ishami rya Gikondo. Ku batazi HVP Gatagara, HVP Gatagara ni ikigo cyangwa se ni ibigo mu gihugu cy'u Rwanda bitandukanye byita ku bantu bafite ubumuga, byashinzwe na Padiri Frepon Ndagijimana, abenshi baramuzi. Hanyuma amaze gusaza, amaze kwitaba Imana, ibyo bigo bihabwa inshingano zo kuyoborwa n'abafurero ba Charity. Ni Kiliziya Katolika rero ifite mu nshingano zayo gukurikirana ibyo bigo. Dukorera mu gihugu hatandukanye, hari ku cyicaro gikuru i Nyanza, hari amashuri atandukanye, i Rwamagana, i Huye, mu karere ka Gasabo hafi y'ibitaro bya Ndera, mu karere ka Ruhango hafi n'akarere ka Hoze, ndetse n'ahangaha muri Kicukiro mu murenge wa Gikondo. Abenshi bahazi Nkamera cyangwa Sokorwa, ni hafi aho ngaho na CGM. Murakoze Jean Pierre, murakoze cyane. Nanjye ndi Assumpta, nkunze kugirana ibiganiro na Better Life Show. Nkora n'umu intervenant social, nkaba n'umu consultante en communication psychosociale évidemment. Nabaga mu gihugu cyo muri Canada ariko ubundi hano kugira ngo nkorane n'abana, abasore, urubyiruko cyane cyane bafite ibibazo byo gufata ibiyobyabwenge. Niyo mpamvu ndi hano. Murakoze cyane, nongeye kandi kubakira kandi mbashimira cyane twemereye kwitabira ikiganiro cy'uyu munsi. Nabiyambaje mfite topic maze iminsi ndi gutekereza cyane, n'amahame y'uburenganzira bw'umwana. Ese mu byumva gute iyo tuvuze uburenganzira bw'umwana? Jean Pierre, wadusobanurira mu buryo burambuye? Murakoze Eric. Uburenganzira bw'umwana umuntu yavuga mu magambo menshi cyane, ariko kubera impamvu zitandukanye zirimo n'umwanya, zirimo no guhana ibitekerezo na bagenzi banjye, reka nibande ku bintu bikurikira. Umwana ninde? Umwana ninde, avahe akagera he? Kenshi tuba umwana nk'awa wundi muto cyane, nk'awa wundi twakitaga bebe, agahinja, wa wundi yiga mu mashuri abanza, wa wundi mbese ugaragara nk'udafite imbaraga, ukiri gatoya, akana gato, agahungu, agakobwa. Ariko burya umwana hari icyo amategeko biteganyaho, imyaka runaka. On est toujours mineur iyo umuntu ataragira imyaka 18. Kuva ku myaka 18 kuzamura umuntu abatangiye kuba majeur. Amategeko agenda varia wenda bitewe n'ibihugu bitandukanye, ariko hano iwacu umuntu agize imyaka 18 kuzamura batangiye kuba majeur, nubwo ari batakemere kujya ku myaka 21. Uburenganzira bw'umuntu ngo nano buragenda buterwa n'ikiciro arimo. Duhereye wenda nko ku bana bakiri bato, hari byo bafite uburenganzira kurusha abamaze kujya 15, 16. Nge rero ndashaka gufokasinga cyane ku bigendanye n'uburenganzira bw'uriya mwana ukiri mutoya, ukiri mu nshingano zo kurerwa n'ababyeyi, ukiri mu mashuri abanza, ugifite imbaraga nkeya mu by'ukuri. Ni umwana ukeneye kwitabwaho mu buryo bwari bwose, ni umwana ukeneye guhabwa ifunguro, umwana ukeneye kuvurwa, umwana ukeneye kurerwa, umwana ukeneye guhabwa icumbi akaryama, umwana ukeneye kugira umuryango. Nicyo cy'ingenzi cyane, kumenya papa mama ninde. Umwana ukeneye kubona amazi yo gukaraba, amazi yo kunywa. Ni umwana ukeneye kwitabwaho mu buryo bwose, nta kintu na kimwe afite mu bushobozi bwe, byose agomba kwihabwa n'abamwitaho, umuryango n'ababyeyi. Iyo rero tubuza abana, njye ndongera nshyira kandi kantu, wenda mugenzi wanjye aza kumfasha, akaba afite ubumuga. Ni nayo mpamvu wenda ndahangaha cyane. Biba umwana ufite ubwo burenganzira bwose, bikaba umwana ufite uburenganzira bwisumbuyeho iyo afite ibibazo by'ubumuga, kuko bimushyira mu mbaraga nke kurusha wa wundi afite ubumuga. Iyo afite ubumuga bwo mu mutwe, ntabwo afite autonomy, ntabwo aba yitwara, ntabwo aba atekereza, ntabwo aba
afite ubushobozi nk'ubwa bagenzi badafite ubumuga, iyo afite kutabona hari ibyo atabasha kubonesha amaso ngo bimuhe ubumenyi butandukanye, iyo afite ubumuga physique hari aho atabasha kugera, nta gare afite, iyo afite ubumuga bwo kutumva hari ibyo batabasha kumva, ikiganiro ntabwo yacyumva. Ibi byose rero bituma uburenganzira bw'umwana buba bugari cyane, bigaterwa na buri mwana icyo akeneye. Assumpta wakongera iki ku byo Jean Pierre avuze? Yabivuze, ubu mu by'ukuri umwana biterwa n'igihe bamuklashijemo imyaka, ariko hamwe n'ibyo nanone umwana aba ari adafite ubushobozi, uvuga ngo afashwa n'abamurera, ababyeyi cyangwa se sosiyete iyo arimo n'ibimurera umwana. Rero iyo tuvuga uburenganzira bw'umwana tuvuga uburyo ki noneho ni ibiki bishyizwe en place cyangwa se ni ibiki biriho bimufasha uwo mwana kugira ngo arerwe neza cyangwa se akure neza cyangwa se azagire ejo hazaza heza. Uko nicyo kintu gusa nakongeraho ku burenganzira bwe. Evidemment burahari bwinshi bitewe n'amategeko, abanyamategeko bashobora kubivugaho cyane, ariko kuri niveau izwi tureba cyangwa se muri intervention dukora hirya no hino mu mirimo dukoramo, uburenganzira bw'umwana bumuhabwa n'ababyeyi, ariko kandi ni n'ikintu kizweho bitinze gato kugira ngo batangire gutekereza uburenganzira bw'umwana. Nuko habayeho ibibazo byinshi nk'intambara za mbere za kera, zituma noneho à un moment donné, mbere yaho abana ntabwo bahabwaga uburenganzira, bafatwaga nk'abantu bakuru bakabakoresha imirimo iremereye, ariko biza kugera igihe nyuma y'intambara za mbere z'isi haboneka ko abana bafite ibibazo byatewe n'intambara, noneho hashyirwaho amategeko, hagenda hashyirwaho amategeko buhoro buhoro yo gusapotinga abo bana nko mu mirire, mu myigire, muri sante yabo. Naho hatangiye gutekerezwaho uburenganzira bw'ikiremwa-mwana, kuko mbere habagaho kirema-muntu, ariko umwana cyane cyane ntahabwe place ye iri specifique cyangwa particulier. Alors nyuma y'ibyo bihe niho hatangiye gutekerezwaho ibyo bisubizo by'umwana, kandi n'ingenzi. mutumye ntekereza cyane, ese ni ryari twavuga ko umwana yabaye vulnerable? Kuri nge igihe cyose umwana afite uburenganzira butashubijweho, c'est-à-dire ari ahantu nk'uko tubivuze, ababyeyi nibo bamufasha, nibo bamureriye akitwa umwana muri iyo intervalle twavuze. Iyo ari aho hantu hakabamo ibintu bimwe na bimwe bidasubizwa kugira ngo azagire ejo hazaza heza, cyangwa se akure neza, cyangwa se agire santé mentale nziza, ubuzima bwiza. Iyo hari bimwe byabuze kugira ngo aho hantu hagere cyangwa se abeho abe un citoyen wuzuye, nawe ufite uwishimye uguwe neza, ni ukuvuga ngo bari vulnerable. Vulnerabilité ntabwo ijambo mu Kinyarwanda ndi kwita ndibona, nanjye ndi kurishakisha mu Kinyarwanda. On est toujours vulnérable iyo umuntu asa nkaho atishoboye, habuze akantu, iyo umuntu asa nkaho afite akantu k'akarengane katari gukemuka, ari kurenganwa, guhabwa uburenganzira bwe. Quelquefois on dit qu'on est vulnérable. On est toujours vulnérable iyo udafite imbaraga zo gukora ibintu wakenera gukora. Sont vulnérables, ngo n'abantu batishoboye, ariko burya kutishobora byo ni ibindi, ariko vulnérable ntabwo byerekeza. Les enfants sont dits vulnérables alors mu gihe hari ibyo batari guhabwa kandi bikabagiraho ingaruka mu buryo bumwe, kandi atashobora no kwivugira, ntafite n'ubushobozi bwo kwivugira. Ashobora no kwivuga ariko ntibikemuke, ariko iyo vulnerabilité ku mwana ni uko kutabasha kwikemurira ikibazo. Aba aragomba kudepanda n'intege n'iyo vulnerabilité. Abana rero byo biba pire cyane, kuko ni umunyantege nke physically, umunyantege nke mu bitekerezo, umunyantege nke mu mafaranga, umunyantege nke mu byemezo, nta na hamwe afite intege. Naho ngaho rero abantu ntakijya kwa vulnerable, ariko nanone umuryango mugari kibereyeho umufasha uwo mwana kuva muri vulnerabilité akajya muri autonomie, akajya mu kubaho nyine nk'umuntu. Umwana utojwe atyo akarerwa avanwa mu guhora ateze amaboko, agomba ko nayo ane mu madone, agomba kwifasha, agomba kwifurira imyenda, agomba
kwiga cyane kugira ngo azigirire akamaro, agomba kwahira ubwatsi bw'amatungo niba tuvuga muri community ziri mu giturage, niba ari mu mujyi agomba kwanura amasahani ku meza abantu bamaze kurya, agomba kwisasira igitanda. Iyo byose umwana utorwa akiri muto bimuha ubushobozi n'imbaraga n'uburyo bwo gutekereza ko mu gihe kizaza ari uzirwanaho mu buryo bwa kigabo. wenda tuzashaka ubutaha, dushobora kuzashaka umunyamategeko kugira ngo atubwire neza mu buryo w'amategeko uko itegeko ribivuga. Ndifuza yuko n'abantu badukurikira kugira ngo babyumve yuko ikiganiro cy'ubutaha nituganira ku burenganzira bw'umwana tuzashaka umunyamategeko kugira ngo atubwire neza uko amategeko abivuga. Ariko se ikibazo nabagezaho aya masaha, aya mategeko cyangwa ubu burenganzira bw'uyu mwana, ese arebana ababyeyi? Asumta uradusobanurira iki kibazo, arebana ababyeyi cyangwa areba ku bana? Mu by'ukuri nge par experience nakoranye n'ikintu muri Canada icyo bita centre de pédiatrie sociale. Centre de pédiatrie sociale ni amacentre yashyizweho n'umuganga witwa Dr Gilles Julien. Uwo mugabo akaba yarashyizeho ikintu système multidisciplinaire, no kuvuga système ikoresha abantu benshi ku kibazo cy'umwana. Muri iyo systeme ya multidiscipline, kuko nkuko twabivuze amategeko yagiye agenga abana yagiye avuka aha mu bihe dans le temps, ariko ageza aho bakora un traité. Iyo traité yahuje abantu b'ibihugu byinshi, ariko baza gushyiraho amategeko agenga abana ageze nko kuri 42 aho ngaho. So ayo mategeko rero uwo mugabo Dr Gilles Julien we yarayafasha akubira mu mategeko 7 y'ingenzi, muri principe 7 cyangwa se amahame y'ingenzi. Donc avuga ko ubwa mbere umwana agomba kugira santé nziza cyangwa se ubuzima bwiza, umwana agomba kugira education, umwana agomba kuba épanoui. Épanoui ni ukuvuga ngo ni ukumuha ahantu yiyumva kisanzura akabaho mu buzima bunezerewe bwishimye, nko gukina no kwiyepanisa, gukora sport, ibintu akunze, musique, ibintu nk'ibyo ni épanouissement. Arongera avuga ko umwana akeneye kugira ngo ikintu cyose itegeko cyangwa se umwanzuro ufatwa ku buzima bw'umwana uturuka considère son droit supérieur. Ni ukuvuga ngo niba tuvuge ababyeyi babiri bari kurwanira umwana kubera impamvu z'uko batumvikanye mu mibanire yabo, bakaba barwanira umwana, iyo bagiye guca urubanza rwo kureba aho uwo mwana agomba kuba cyangwa ibigomba kumufasha, bareba inyungu z'umwana. C'est très important muri ayo mategeko. Hari droit à l'identité, kumenya uwo ari we. Hari icyo bita le droit à la sécurité, ni ukuvuga ngo kugira uburenganzira bw'umutekano, kuba atekanye, akaba ahantu hatekanye. Ari nayo mpamvu kenshi abana benshi bo hanze bakunze kubakura mu miryango wabo bakabashyira mu yindi miryango, icyo bita les familles d'accueil. Nanjye nabaye famille d'accueil d'ailleurs. So ubwo burenganzira bwa sécurité iyo budahari umwana bamuplace. So icyo ni kimwe muri bigenga amahame. So hari n'ikindi kivuga ngo toute la communauté cyangwa se abantu bose autour de l'enfant devrait kwishyira hamwe kugira ngo bafashe ubuzima bw'uwo mwana. Ubundi umwana akeneye kugira ijwi, ni ukuvuga ngo icyo ari cyo cyose il faut kumenya son besoin aussi. Ni ukuvuga ngo kumuha ijwi bituma besoin imenyekana. Ndumva ari nkaho ngaho nasobanura ngewe muri makeya ubwo burenganzira uburyo ki nabwinjiyemo, kuko on travaille autour d'une table. Iyo table rero tukicara tukinvita par exemple tous les membres de famille, les écoles nka communauté, abantu autour de l'enfant qui sont importants, bafite agaciro mu maso y'umwana. Ashobora no kuba ari umuturanyi wamufashije kenshi, umwana aha importance cyane, noneho mugatubira nk'abo bantu mukicara. Niba umwana afite ikibazo, tuvuga imyigire ni mibi, education muri domaine y'amashuri ntibigenda neza, mu rugo ntibigenda neza, cyangwa hirya no hino mu bibazo bitandukanye, icyo gihe muricara mwese mugatekereza hamwe, mukazana ibitekerezo hamwe kuri uwo mwana, ku buzima bw'uwo mwana. Ariko uwo mwana agomba kuba hari kugira ngo nawe babwire n'iki we yifuza.
n'iki kiri mu buzima bwe noneho aba professionnel niyo mpamvu babyita multidiscipline uko hashobora kuba abarimu hashobora kuba ba psychoéducateur hashobora kuba neurologue hashobora kuba médecin toutes les professionnels bashobora kuhaba kugira ngo bafashe uwo mwana. Donc pour toi ça concerne plus l'enfant. Kuri nge muri uwo mwanya bikonserne umwana les résultats nini igana ku mwana ariko nta mwana ubaho adafite umubyeyi uvuga ngo uwo mubyeyi niba adafite les outils nécessaires cyangwa se ibyangombwa bituma afasha uwo mwana nicyo gihe rero nicyo dukeneye communauté kugira ngo ize supporting uwo mubyeyi cyangwa se umumenyi cyangwa se n'importe quel style yo gufasha uwo mubyeyi kugira ngo ageze uburenganzira kuri uwo mwana. Jean-Pierre ariyo akongeraho avuze ibintu byiza niyo umuntu wenda ariho yakubakira nyizi ikiganiro ibintu birindwa tubwiye birimo ubuzima bw'umwana hari imico itandukanye imico y'abirabura muri rusange ntabwo nagiye mu bihugu byinshi ariko ibyo nzi imico y'abirabura ku kuvuza ntabwo ari imico iha amahirwe abana cyane umwana ashobora gutaka ko umuntu ari kumurya ababyeyi bakamusubiza bamubwira ko nafata ikijumba mu nkono gikonje birashira ariko ikijumba gikonje waje ramutera ibindi bibazo byo mu nda ariko tazana crampe de kamubwira ati no ceceka wa mwana we giye nfata ikijumba mu nkono bakumva ko umwana ari gutaka la solution ari kujya gufata ikijumba gikonje cyaraye mu nkono umwana ashobora gutaka umutwe umubyeyi akamubwira urigira amaki ateta guturiza ateka kutora ateta kurinde ntabwo imico yacu yabaye imico yumva icyo umwana akeneye mu buryo bworoshye izo exemple zirahari mu birebe mu miryango y'iwanyu bakuri iyo uvuze umuco uvuga culture umuco nyarwanda mu birebe mu miryango aho mutuye uko mwarezwa benshi uko twarezwe ntabwo mbwira abana ndabwira mu mudukurikiye ibuka ukuntu bakubwiraga ngo ujya kuvoma kandi uri kuvuga ati mama navunitse ku ishuri bagukubise igicamurundi umwana yakurebeye igicamurundi cyiza wajya n'ucumbagira mama ati jya kwahira ubwatsi bwiwe mama navunitse nongere kuvuga ubwatsi bwageze hano ibyo bigatuma umwana agenda a contre cœur ariko akagenda kubera ko natanajyayo koko nyine baramuzika bamukubita ibyo rero ni exemple mu buvuzi butagenze neza muri za passé zacu kuba umuntu ya comprendre ko atameze neza tout simplement gahabwa ikiruhuko ntabwo bikunda koroha no muri compound y'akazi umukozi ashobora kuba ati no désormais ndumva je suis pas à l'aise ariko umukoresha ati no tu dois produire ugomba gukora icyo ni kimwe cya kabiri avuze mu burezi ndagitindaho umunota umwe nacyo kwiga muri Afurika muri rusange no mu Rwanda mu bihe byashize higa gushoboye ufite ubwo mu mutwe hazima hakiga n'ufite ubwo bushobozi ntabwo higaga umuntu kubera ko ari uburenganzira bwe abana benshi batakaje uburyo bwo kwiga kuko yishyujwe amafaranga y'ishuri ntayabone bakamwirukana kuko yataye igitabo cy'ishuri bati taha uzamanza ukirihe umwana akaba mu ishuri hejuru y'igitabo kitaguze amafaranga 1000 umwana yamena ikirahure ku ishuri directeur ati taha ujye kuzana ikirahure cy'ishuri umwana yagira iwabo babafungisha igikarito gutuma umwana ikirahure cy'ishuri ku ishuri waba bafungisha igikarito cyangwa se bafungisha igitenge cya mama wabo ntabwo umwana azasubira mu ishuri umwana yakubise mugenzi we par mesure de protection ari kwirwanaho amukubise judo bati wowe umunyamahane taha ujye kuzana ababyeyi papa abantu umubyeyi ntuzanasubireyo so education igasanga nayo umwana abaye victime abaye vulnerable kubera ko abantu batagize uburenganzira bw'aho umwana yige yagera kwa afite ubumuga byo bikaba pire bikaba double cyangwa triple ntabwo abasha kugerayo ni ukumuheka mu mugongo ntabwo abasha kuvuga ni ugushaka abasemuzi ntabwo yumva ni ugushaka abasemuzi ntabwo abona ni ugushaka ibikoresho byabugenewe bihenda ntabwo yibuka afite mental problems mwarimu yamubwira rimwe gukuba rimwe ni rimwe gukuba kabiri ni kabiri ejo mu gitondo yamusubiriramo cyangwa aranashaje yamusubiramo umwana atabyibuka icyana ni ikigoryi edayeri wowe niwanyu nta n'uwanyu wigeze yiga n'abakwawe ni igicucu nawe nta kuntu waba umuhanga tout simplement kubera ko mwarimu yahuriye na papa w'umwana mu kabari
yamwima icupa inzika akazitura umwana nasko ni igisambo kwanza ubwo burenganzira umwana bukagenda buhutazwa kubera ibibazo biri socio-culturel uko abantu nabo bagiye babarerwa muri education harimo none ibibazo by'uko na politike z'ibihugu rimwe na rimwe zidaha umwana cyane amahirwe yo kwivugira ari ibintu abantu benshi batahuye nabyo mu burere ntabwo abantu burya benshi bahuye no n'ikibazo bavuga ushaka iki icyo kibazo ntabwo ari abantu benshi bareka sinzi ukibaza umwana wifuza iki nicyo ushaka ushaka iki tugure umunsi turya iki ngiye kwaka illustration gato kuba mugiye guteka mufite abashyitsi akenshi dukonsidera ibyo abashyitsi bakunda n'est-ce pas iyo nzi ko uradusura ntabanzi ko ukunda ibirayi bitogosheje mutegurira akunda ibirayi bitogosheje ariko c'est très ridicule kubona umuntu iyo yicara kenshi akajya guteka ibyo kurya mu muryango hari igihe atabanza kubaza abana qu'est-ce que vous voulez manger les enfants qu'est-ce que vous aimez twatekera iki uyu munsi ahubwo kubera ko njyewe ndi mu kazi nagiye gukorera icyangugu nyuze kwisambaza kubera ko zikunda cyangwa kubera ko zaguze make zisambaza yare mutekera abana barye pourtant mes enfants mangent pas bisambaza burye zirahenda muzukurwa byamburye mwebwe abana bakazijya contre cœur mu gitondo ibonisement ibindi bibazo bikamuka kubera ko umwana atabishaka ce qui est pire nanone inkoni zigakurikiraho wagicucu uraruka ibyo kurya ngewe naguhaye n'ukuntu bimvuna ntabwo wagicucu izo conflit mu mwana zituma adakura neza akagira za limitation mu mitekerereze muri za planification akora kuko ntabwo ashobora kuvuga icyo kwizera gukunda ababyeyi nawe yazakura nagatanga en revanche absolument papa wankubitaga mu gisambaza ngewe nazikunda none kumwa ngo nihugurire byeri baguha amazi wowe papa no shaka kabyeri mwana baguha amazi kubera ko nawe ntabwo yigeze atozwa kumva komsa kumva nawe ntabwo azumva n'abana be ndetse washaka nawe niko azabikora ambariza inkweto papa ngiye nshaka surprise ntabwo ari uhitamo nige wishura izo no mu kazi turabibona umuyobozi agahitiramo abantu ibintu dushaka ibi no c'est moi le patron mukora ibi donc iyo caractère ituruka mu bwana aho abana bataratoje guhitirwamo yavuze icyaye épanouissement abana benshi kugira ngo akine mwarabonye ku bigo by'amashuri mwageze kubyumva no mu mago y'abantu batuye ibigo by'amashuri byagize bityo abantu mu madone bitera ubwatsi mu kigo passport cyangwa se jardin ibi bitegeko mu myaka yo muri za 2000 combien 2003 4 sinibuka neza periode ariko ari cyageze politike y'uburezi isaba ibigo by'amashuri gutera jardin mu kigo ariko none umwana yikandagiramo ikaba ikibazo uwo agataha pourtant jardin ni perouse nziza ni stade agomba gukina football ahubwo bakampuraje abana kujya gukinira mu rusekabuye amasara bwa yashigitse ariko ntawe ugomba kwanajya muri perouse nanjye deja perouse kurusha umwana ino ryasamye cyakutaha ariko byasamye kubera ko yakiniye umupira bakarere mu kibuga kitari mu byatsi kandi ishuri rifite ikibuga kirimo ibyatsi nibuga by'umupira ku mashuri akenshi muzayibona ngiye aho nize kuri Busogo muri secondaire twazi ikibuga cya basketball cya gravier yashishutse amabuye yasamye udunda baro hasi kajya nkari yakwera ko ari amabuye ifare tombe ifwa ugasanga uri kubona igufa ry'umwana imbere kubera ko igibuga ari ku kimeze épanouissement rero abana benshi n'ont pas été épanouis mu gihe cyabo ni impamvu usanga muri iyi minsi nanone je suis pas beaucoup plus impliqué muri santé y'abana bafite ibibazo de santé mentale bien que wenda dukora na hôpital Dondera ariko usanga abana benshi ont beaucoup de problèmes ziririye muri santé mentale kurusha ibibazo bindi so ushaka kuvuga ko ari ingaruka zigaragara kubera ubwo buzima umwana yaciyemo azababara umwana uzakora ababaye azagira ikintu cya méchanceté azagira ikintu cya agressivité azagira ikintu cya vengeance niyo mpamvu abantu bakunda kuvuga ngo abasportif bagira ubuzima bwiza kuko quand on est content iyo wakinnye umupira urishima so ni kenshi wahuye n'izo case barahari benshi cyane muri za survey twagiye dukora mu turere dutanu twakoze survey mu karere ka Nyagatare mu karere ka Rulindo
mu karere ka Ngororero, mu karere ka Nyaruguru no muri Kicukiro turi gukora disability assessment. Twabonye abana benshi bafite ibibazo by'ubumuga bwo mu mutwe, ariko simvuga ubumuga hazi ubumuga nka mental retardation cyangwa se learning disabilities, ahubwo ndavuga abana bafite ibibazo biririye kuri santé mentale, birimo za depression, birimo za anxiety, birimo stress, kandi ari abana bakiri batoya, hakagaragara n'imyitwarire y'abana b'ibikuke. Nimvuga umwana w'igikuke, abakurikiye TV mwumve umwana ushobora gufata icyuma akakijyana ku ishuri. Mwarabonye kuri mu karere ka mu Ruhengeri ugana Butaro, Burera, umwana kubera mwarimu mumerera nabi afata icyuma gishira hano ku mukandara, amarenza y'ishati ajya ku ishuri. Mwarimu yibeshye none uyu munsi tubonana. Izo comportement ziri muri abana bafite imyaka 10, 12 ziraterwa cyane cyane n'iki kintu cya manque d'épanouissement. Umwana iyo ukina ugaragaza n'imico yawe, ugaragaza n'imiterere yawe. Asomta utubwire iki ku babyeyi bafata abana bakabafungirana mu bipangu, bakavuga ngo ntugomba kujya kwiga byo mu bipangu, nabwo gakujya épanouissement, mvuga ngo no mungu nabutanze urugero ku ishuri, ariko no mungu turubaka amazu. Abenshi bazi kubaka amazu bagashira ibirahure hanze, ntawe ugishira grillage inyuma. Terambere ryatweretse ko grillage iri inyuma uburi umuturage, umuntu watsinze agashira grillage inyuma y'umunsi yaba ari umuti, yaba yabyishe. Ikirahure kigomba kujya inyuma kandi kikaba ari na fime kiborerana. So umwana yakubita ishoti rya baro akamena ikirahure, ibibazo bikavuka bikomeye cyane, ikirahure kikagira agaciro kurusha umwana. Ndumva yanagishubije finalement, kuko iyo umwana umukingiranya entre les quatre murs, tu l'étouffes, uramwetufiye tout simplement, nta kindi ukoze. Ariko umenye ko umubyeyi aba yanga yuko uwo mwana ajya kwiga imico mibi hanze. Imico mibi rero ni ikibazo tutazi muri iki gihe, ntabwo bayigira hanze, dore bayigira kuri za telefone zabo. Nuvuga ngo uyu munsi kuvuga ngo umwana uramurinda undi kugira ngo areho atiga imico mibi, hari ukwibeshya kunini kuhari ku babyeyi. Nge nari mfite umwana wagize ikibazo cya drogue, ariko mu myaka yose maze kumenya icyo kibazo afite, ikintu cya mbere nabaje gukora no kwiyegereza inshuti ze. Nuvuga ngo aho kujya kubonanira nabo hanze, naramubwiraga nti bemvite mu rugo baze nanjye mbamenye inshuti zawe, bazi uko bari. Ikibazo rero tugira benshi, turavuga ngo umwana wo kwa kanaka niwe yigisha umwana wanjye, ariko ntabwo uzuwigishije undi, kuko bose baza umwe wese na nyina w'uwo kanaka nawe aravuga ngo umwana wo kwa kanaka niwe yigishije uwanjye. So icyo kintu ababyeyi turibeshya cyane, kuko turibwira ngo urafungirana umwana. Hari n'ababyeyi mbona babwira umwana ngo uraguma mu nzu, umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu w'umusore cyangwa w'inkumi aturaguma mu nzu kubera ko ukora amanyanga hanze, ujya kunywa itabi cyangwa ujya kunywa amayoga, ndagukingirana mu gipangu pendant 2 semaines 3 semaines. Ntibikunda, kuko uwo mwana uko biri kose arashakisha inzira zose deja, kuko utangiye kumuaprivoiza kandi umuprivaje nabi. Reka dufate urugero rw'abantu bakunda imbwa, bakunda gutunga imbwa, ariko apana imbwa zo hanze zaho, kuko izanga murazikingirana mukazi aprivoiza. Impamvu zikariha zigashaka no kurya abantu no kubera ko ziri aprivoize, no kubera ko zikingiranye, zambuwe uburenganzira bwa liberté. Naho mwana wahawe un peu de liberté, wahawe l'écoute, kandi wahawe n'ijwi. Nuvuga ngo biroroshye kuganira nawe no gufatanya nawe kugira ngo mukolabore, mujyane mu nzira zimwe. Yari ikibazo mpunze kubona cyane cyane nuko systeme y'uburere yacu hano muri Afrika ni systeme ya hiérarchisation. Nuvuga ngo tugomba kubaha umuntu selon place ahagazemo. Niba papa ariwe chef de famille, mama niwe ukurikiraho, fils aîné cyangwa fille aînée niwe ukurikiraho, wa kabiri wa gatatu. So tugomba guhana ibyubahiro selon izo échelle. Tandis que wari utanze urugero rwa hiérarchisation, uvuga ko papa niwe chef, mama niwe ukurikiraho, ariko c'est plus local. Ubu ngubu c'est plus local. Hari uburenganzira buri gushaka chef n'ufite amafaranga. Peut-être aussi. Ariko ibyo ari byo byose urumva ni hiérarchie. Ishingiye kandi ku umuco w'Ubunyafurika. Noneho mu bindi bihugu nkaho ngiye nabaye byateye imbere, reka tuvuge ko natwe tugenda dutera imbere ka meme.
mu bindi bihugu nasanze bo bagira système ya collaboration ni ukuvuga ngo ni échange entre le parent et l'enfant. Umubyeyi ni urugero rutoya ushobora kubwira umwana uti nturebe iriya filime kubera ko nturebe iriya filime. Ababyeyi babiri uwino aravuze ati nturebe iriya filime, undi aravuze ngo nturebe iriya filime uwo hanze. Noneho umwana uwo hanze arabajije pourquoi, kubera iki ntagomba kuyireba. Umubyeyi aramusobanurira amubwira impamvu utagomba kuyireba ni ukubera ko ibyanditseho, dore biranditse ko iri munsi y'imyaka 8 ntugomba kureba kuko harimo ama image atajyanye n'iyo myaka yawe, bitari ngombwa kuri iki gihe. Umwana kuri we abaye respecte, arubashywe kandi ashubijwe ku kibazo cye. Noneho ndaramubwiye ati kuki uwo ni umwana sasa wo mu buzima bw'iwacu, kuki ntagomba kureba iyo filime? Kuko papa cyangwa mama yavuze. Uwo urangisha impaka nkande navuze gusa ngo ntugire ute nturebe iriya filime. Noneho umwana icyo ukoze ucecekesheje ijwi rye, ejo nejo bundi nujya gusanga wa mwana ari wa mwana utakubwira ibyo atekereza, utakubwira uko yifuza, wikingirana cyangwa agaceceka cyangwa ntavuge aho yababaye cyangwa uburyo wababaye. Nuko igihe cyose akubajije ikibazo wowe aho kumuha espace cyangwa ahantu heza ho kugusubiza no gukora échange, umubwira ko ntabwo ibyo agomba kuvuga bifite agaciro. Uwo mwana uramucecekishije tout simplement. Tugarutse ku byo ari kuvuga, nimwumva ukuntu biremereye ku bana badafite ubumuga. Nimwumva ukuntu biremereye ku bana badafite ubumuga, ukuntu ababyeyi tunerera abana. Navuze ngo ntukabira televiziyo umwana akubaza ngo kubera iki, ahubwo ngewe ntangajwe nuko hari umwana wowe utekereza ko yakubaza ngo kubera iki. Nge nuko nababonye hari ababaza umwana yakubaza ngo papa ngo kubera iki, kuko azi ko nakubaza ngo kubera iki uramukubita uramucira mu maso. Ahubwo ugize Imana akakubaza ngo kubera iki, wowe yaba ari umugabo. Ngewe ndi kwibaza ko abana bafite ubumuga ukuntu bagoye kurushaho. Mbona mu bitekereza kenshi baba bamaze kwiyanga, nta n'icyizere bifitiye, kubera ko niba udafite ubumuga bimugoye kugira ngo agire ijwi. Ubu madama yatubwiraga ufite ubumuga we no kuba ariho mbese ni nk'amahirwe. Bitari byo rero, ntabwo ari byo. Ubumuga bwose umwana yaba afite ubwo ari bwo bwose kuri degree ari yose afite uburenganzira nk'ubwo wa wundi. Ibi kaza kwicwa rero nuko ababyeyi benshi batabizi. Mwasabye ko tuvuga ku cyo kintu cy'abana bafite ubumuga. Abana bafite ubumuga bari vulnerable nkuko twatangiye tubivuga. Hari byinshi badahabwa kandi bagombye guhabwa. Bagombye kubihabwa n'abavandimwe babo, bagombye kubihabwa n'ababyeyi babo, bagombye kubihabwa na community batuyemo. Ku rwego rwa nyuma bagombye kubihabwa na leta y'u Rwanda. Leta yacu ntabwo itagira kugira ngo ite ku bantu, ariko haracyari urugendo. Urugendo nimba n'abadafite ubumuga hari icyo turimo tuvuga babura. Abafite ubumuga byo biragorana cyane kurushaho, haba kwa muganga. Hari uburyo batavurwa kubera ibiciro bya serivisi zo kwa muganga zihariye. Nkunda gutanga ingero ku bikoresho bimwe na bimwe byifashishwa. Niba atabona akeneye machine braille, iyo mashini igura amafaranga angahe? Kandi umwana agomba kwigira. Impapuro bandikisha kugira ngo abashe gusoma inyandiko y'abatabona zigura amafaranga angahe? Niba akeneye assistive devices technologique, akaba akeneye wenda nk'akapareye ka recording amajwi kugira ngo ibyo bavuze atumva neza aze kuza kubyumva yitonze, karagura amafaranga angahe? Ni ababyeyi bangahe bakunda kugira. Ni no kwibutsa abadukurikiye ko ubumuga bufitanye isano itari ntoya n'ubukene. Ubwo abenshi rero mu bafite ubumuga bari mu miryango itifashije bibagora kurushaho noneho, kuko ibyo bakina byose zaba amafaranga. Jean Pierre, ukiraho gato nta guca mu ijambo, hari amategeko uraza gukomeza kuri iyo point wari ugezeho. Ukiraho ngaho hari amategeko yihariye abana bafite ubumuga bafite. Byagombye kuba ariko bimeze. Amategeko areba abana ni muri rusange nkuko twatangiye tubivuga, ariko amategeko arengera byihariye abana bafite ubumuga nayo binyuze muri za politike zimwe na zimwe za ministeri zirebwa n'ibi bikorwa arahari. Ministeri za Minaloc, ministeri y'ubuzima, ministeri y'uburezi. Hari ukuntu bagerageza gupromote na ministeri y'umuryango, nayo twamye ko twanahereyeho. Hari ukuntu bagerageza kuprioritiza cyangwa se gusantra cyangwa se gushira imbaraga
mu kwita ku bantu bafite ubumuga. Ariko ikibazo hano kiri kugeza uyu munsi bishobora kwandikwa mu nyandiko ko ufite ubumuga, kananga urugero kuri employment, nubwo na employment ari ku bana, ariko kananga urugero ku bantu bafite ubumuga uburyo akarengane kagombye gutekerezwa no gukosorwa. Bati 30% by'abantu bagomba kuba harimo 100% by'abantu 30 bagomba kuba abantu bafite ubumuga. Ukoze ikizamini kimwe n'umuntu ufite ubumuga ku mwanya umwe mukanganya amanota, uwo mufite ubumuga yagomba gutambuka mbere. Ariko ayo ma principe amwe namwe ntabwo yubahirizwa, cyangwa se no kugira ngo abashe kunganya amanota nawe ntabwo byapfa gushoboka, kubera ko nyine aba yaragiye atsikamirwa ku buryo kumwunganije amanota umenye ko yakubye kabiri. Nubona unganyije n'amanota n'umuntu ufite ubumuga mu kizamini uzavuga ati uyu muntu yankubye kabiri. Ariko uzabyinterpreta kuko aba yaragiye kugira ngo abashe kwiga mu gihe cye. Turahara tungana bo mu myaka yacu bafite ubumuga, kiriya gihe ntabwo bashaka kubona wheelchair. Imbago kuyibona byabaga ari kuyibona nk'Ikigali, kuyibona mu gitura umuntu ufite kumbago si Kigali ari Kigali kumukura he, no kugendera ku kibando nacyo yareba nabe bana bashwana bakakivuna bagataha kamba. Iyo mico y'amahane, kuvuna ikibando cy'umwana ngo nuko yakurushije, kuvuna ikibando cy'umwana ngo nuko gabyibushye gukurusha, cyangwa se iyo mico y'amahane, iyo mico y'intambara niyo usanga iri mu bana, ifitanye isano n'iki isanga ziri mu bana dufite uyu munsi. Ubu noneho byabaye grave, ubuzi ibiyobyabwenge. Uyu munsi ugiye mu bitaro bikurikirana abantu nk'abo ngabo ntabwo abenshi ari abasaza. Mu gihe cya kera twari tuzi ko abasaza ari basarikwa n'inzoga, uyu munsi ahubwo basaritswe n'inzoga n'itabi n'urubyiruko, abana bakiri bato. Nimba bivuga ntagire untera amabuye, ni abana bato bakomoka mu miryango yifashije ibona izo nzoga iwabo. Uwo mu giturage akenshi najya gukinisha azakinisha nk'itabi ryo mu birere, kuko atabasha kubona amafaranga aguze itabi risanzwe. Azakinisha ibivuzo kubera ko atabasha kubona amafaranga aguze whisky. Ariko abo mu miryango ikomeye ababyeyi mudukurikiye, arabonamo whisky mu rugo, arabonamo itabi, abikoreshe. Ibiyobyabwenge birimo urumogi birahenda cyane ku buryo abana benshi babikoresha. Hari abashobora kujya mu ikofi ya mama we cyangwa muri portemone ya mama we agafatamo amafaranga 5,000. 5,000 ntabwo ari amafaranga ya Eric, harimo amadolari. Agafata amadolari akajya kuvunjisha, akagenda akagura biriya bintu ngo bigura mu mafaranga 50,000. Bene akantu kangana urwara. Ubwo rero mwumve ko ababyeyi natwe turi kumwe muri iki kiganiro hari inshingano dutakaza, ariko mwibuke ikintu kimwe, nta urera uko atarezwe. Ibyo bigaruka kuri twebwe ababyeyi. Ntabwo ushobora guha ababyeyi abana bacu ibyo tudafite. Nimba ivuga ntagira untera amabuye. Jean Pierre, tuganirize gato ku kibazo cy'abana bafite ubumuga. Kugeza aya magingo usanga ababyeyi babahisha bakabashyira ahantu ntibagaragare. Ni ikintu kigenda kivugaho cyane, kigenda kinakosoka. Twashimira leta y'u Rwanda ko igenda ikosora icyo kibazo. Guhisha umwana ubundi ni ubunyamaswa. Gufata umwana ukamuzirika kugira ngo atagaragara ni umuco utari wa kimuntu, ni umuco utari n'urukundo, ni umuco wa gipagani, kuko uri kumuza kuba umuntu kandi ari umuntu. Ariko ntabwo navuga ko imibare ikiri myinshi nka mbere y'ababyeyi bashobora kubyara umwana bakamuhisha, kuko n'ubumuga bukomeye bakunda kugaragara mu bihe byashize bwagiye bugaragara. Les pathologies zideforma abantu cyane, akavuka yikunjakunje cyane, atagaragara vraiment nk'umuntu. Izo pathologies zagiye zibangwaho na medicine igenda ikosora ibintu byinshi ku buryo hari zimwe pathologies zari scandaleuses zagiye zivaho. Hakaba hasigaye wenda ko umuntu yavuka afite wenda deformation physique ariko irigérable ku buryo kubona umuntu ameze atyo bitatera ipfu mu muryango. Ariko ifo no kumva ko ababyeyi babikora kubera ko batabizi, banze kuseba, bakajya no ku bya miti, ibintu bya kera. Umuntu avuga afite umwuka kubera ko hari ibyaha byakozwe na Bibiliya yarabivuze. Uyu muntu yakucye ameze atya, nose n'indi wakoze icyaha, se ni mama we cyangwa ni papa we. Ibyo rero bigatuma uvuga ati nitwara umwana afite ubumuga utubona aza kubona ko twakoze ibyaha. N'ama croyance bituma batufata nk'abantu batajya kunywa amazi, abapagani, abantu bari sale. Bigatuma rero bagiriye complexe yo guhisha umwana. Mu by'ukuri suko nta mubyeyi nzi wabyara umwana nyuma y'amezi 9 mutwite ngo ntanezezwe nawe, ahubwo kutamenya no kutaha agaciro umwana wabyaye biterwa n'indi myumvire iri mu mubyeyi. So abana rero benshi bagiye baba victime y'ibyo bikorwa. Hari abatarajya mu mashuri kubera ngo uyu ntiyakwiga ameza atya, hari abataravuga bati niko yarapfuye,
hari byinshi cyane muri uburenganzira twavuze hari haruguru abana benshi bamisinze d'ailleurs navuga ko abenshi mu bafite ubumuga uretse abari kuvuka muri iki gihe bashobora kugira ubumuga muri iki gihe ntabwo abenshi bagize amahirwe yo kubona bwa burenganzira twavuze. Yego. Asumta hari ibyo wakongeraho ku byo Jean Pierre avuze? Kubyo yavuze vraiment nta kintu nakongeraho ndetse niba hari bidufite. Ya murakoze cyane ku bitekerezo byiza cyane ndabona twaguma hano tukavuga kuri iki kibazo kandi ntitukirangize. Ndagira ngo mbahe umwanya kugira ngo mugire inama ababyeyi na societe nyarwanda n'abadukurikira mu bagira inama abafite ibibazo bitandukanye nkuko twabivuze kugira ngo hari inama mwatugira hari inama mubaha nabo bakurikira murakaza neza kura ngo murakoze araza kunyunganira agenda atanga inama cyane ku babyeyi bafite abana bafite ubumuga ndetse no ku muryango mugari. Kugira ubumuga ni ingorane turemenya ko ari ikibazo ntabwo twemeranya ko ari igisubizo kuko ni imwe mu ngorane ushaka kugira zimubuza gukora ibyo yifuzaga gukora. Iyo ugize umwuga kutabona ni ingorane nyine ntabwo urabasha kureba amashusho y'iteleviziyo, iyo utumva ntabwo urabasha kumva amajwi, iyo utagenda hari aho utari buze kugera iyo nawe nabivuze kare. So tunemeranya rero ko ubumuga nyine ari ikibazo ariko ni ikibazo ushobora kwitabwaho kandi kibona igisubizo. Inama rero natanga nuko ababyeyi abaturanyi abashuti n'abavandimwe dukwiriye kureba umuntu ufite ubumuga mu ishusho y'uko Imana yamuremye. In fact ni Imana iba yaramuremye ntabwo ari twe tuba twaramuremye. Nimba rero Imana yamuremye tugomba kuba ikiremwa cy'Imana nk'uko natwe twifuza kuba twubaha. Ubu nshaka kurwana na Eric namureba ngo ni wa mbwa we mwisi imbwa iyi filime muri kureba yahita ihagarara byahita birangira cyangwa ni wakagabo we ubwo ibi muri kureba byahita bihagarara tukamanuka gukemura ikibazo cy'akagabo kavuzweho. Ibyo rero byo gusuzugurwa no kudahabwa agaciro niyo byabaye ku bantu bafite ubumuga. Nuko babuze imbaraga zo kurwana iyo bazigira ntabwo twari kubita ibikorwa twabisimbura kubera ko batagize imbaraga. Iyo bagira ijambo n'imbaraga bawe witwa amazina meza. Kansoreze ukantu kamwe ntanga inama umuntu ufite ubumuga ashobora kwiteza imbere akaba umuyobozi akagira amafaranga akagira n'imishinga migari kurenza n'abadafite ubumuga. Byose turabona umwanya twamuhaye n'agaciro twamuhaye. Babyeyi inshuti bavandimwe bari abantu bafite ubumuga ni abana nk'abacu, badafite ubumuga ni abana nk'abacu, bafite izindi mbogamizi mureke tubaha agaciro kimwe nk'abana bose. Murakoze Jean Pierre. Asumta tugira inama. Ndumva amagambo Jean Pierre avuze ari meza cyane. Icyo nakongeraho no kubwira ababyeyi natwe twese ndababwira kandi nanjye nibwira uko nanjye ndi umubyeyi. Abana bacu tubabyara tubakunze ariko hejuru yo kubabyara tubakunze ni umugisha. Icyambere icya kabiri ntabwo badusabye kuvuka. Ni ukuvuga ngo decision nitwe tuyifata. Niba nubwo yaba byagucitse ukamubyara utabiteganyije ariko mu gihe yaje decision yo kumubyara ni wowe ireba. Uvuga ngo ni wowe ugomba gufata responsabilité yo kumuha ibimukwiriye. Birashoboka ko ababyeyi baba badafite ubushobozi cyangwa dufite ubushobozi butandukanye cyangwa se kumenya gutandukanye, harimo information nkeya, harimo yenda n'ubushobozi bukeya. Reka tuvuge no ku bihugu byanga harimo ubushobozi bukeya cyane cyane. Ariko hamwe n'ibyo ngibyo urukundo umubyeyi akunda umwana we rushaka gutuma ahabwa ibyo byose mu buryo bumwe cyangwa ubundi. No mu bukene hari ukuntu ushaka kwita ku mwana wawe akumva ko ari epanui kubera ko wamuhaye icyizere, kuko wamwizeye, kuko wamweretse ko afite agaciro kuri wowe, kuko wamweretse ko nubwo bitameze neza none ariko ejo bizagenda neza. Ni ukuvuga ngo ababyeyi ndabasaba cyangwa se ndabarekomanda cyangwa se ndababwira ngo nimuze dufatanye kuko communauté yose yishyize hamwe kubw'ikibazo cyangwa se uburenganzira bw'abana twabigeraho. Ntabwo ubukene aribwo bwatuma umuntu adaha umwana uburenganzira cyangwa se ubukire butuma umuntu abumuha. Ahubwo ni umutima w'ububyeyi, ni umutima Imana yagushyizemo cyangwa se yaguhaye
wo kurera uwo mwana. Rero tugire hari benshi bakunze kuvuga nko mu bihugu bya hanze ngo abana barananiranye, abana babwira ababyeyi nabi kubera ko bahawe uburenganzira bwinshi, ariko nanone ntabwo navuga ko ariyo mpamvu. Impamvu certainement nuko hari ikibura nabo ahantu hamwe muri izo equilibre. Icyo nashaka kubabwira gusa ni mureke dushyire hamwe imitwe, dushyire hamwe imitima kugira ngo dufashe twiyungiye hamwe, twishyire hamwe, duhane ibitekerezo, twigishane, twumve ibiganiro nk'ibi Eric aduha kugira ngo bidufashe kumva ibyo twageraho, uburyo twageraho mu guha uburenganzira abana bacu, kandi muzaba mukoze. Murakoze cyane abadukurikira. Hano ni kuri Better Life Show, tubagezaho ikiganiro cy'uburenganzira bw'abana, kandi mwabyumvise. Icyo mbasaba nuko twaha agaciro abana bacu. Abana bafite uburenganzira bwinshi, ndetse no mu Kinyarwanda bakunda kuvuga ngo umwana ni umutware. Murakoze cyane, mukomeze mukurikire Better Life Show, kandi ubutaha tuzabashakira abanyamategeko bazatubwira amategeko ayenga aba bana. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ndashimira Jean Pierre kandi ndashimira Assumpta ku mwanya maduhaye. Namwe Imana ibahe umugisha cyane. Mukomeze kandi nitubakenera kandi muzakomeze kandi mwitabire gahunda zacu. Murakoze cyane. Thank you. Better Life, ubuzima bwiza no guhitamo kwacu.